Tuvugana umubyeyi wa Bushali yasezewe bwa nyuma. Mu gitondo cyo ku ya 17 Mutarama 2025, Bushali aherekejwe n'inshuti n'abavandimwe be basezeye bwa nyuma ku mubyeyi w'uyu muraperi uherutse kwitaba Imana azize uburwayi yari amaranye igihe kitari gito. Umuhango wo gusezera bwa nyuma ku mubyeyi wa Bushali watangiriye ku rusengero rwa ADEPR i Gikondo, aho inshuti n'abavandimwe bakoreye amasengesho mbere y'uko baherekeza i Rusororo aho uyu mubyeyi ari bushyingurwe. Dusabimana Maria Tereza, umubyeyi wa Bushali wari ufite imyaka 67 y'amavuko, yitabye Imana aguye mu bitaro bya Gatenga ku ya 14 Mutarama 2025, niho yitabye Imana azize ubwo burwayi. Uyu mubyeyi wari ufite abana 12 yitabye Imana afite abuzukuru 12 nanone, nk'uko byatangaje n'uwari uhagarariye umuhango w'uwo muryango mu kumusezeraho bwa nyuma. Bushali abuze umubyeyi nyuma y'iminsi mike asohoye alubumu ye yise Full Moon. Bushali yakunze kubwira itangazamakuru ko uretse Imana imuba hafi mu muziki, nta kindi gikunze kumufasha mu muziki we uretse Imana ndetse n'amasengesho y'ababyeyi be, cyane cyane nyina umubyara, ariko ubu tuvugana akaba yitabye Imana. Naruhukire mu mahoro nyakwigendera umubyeyi wa Bushali upfuye ufite imyaka 67 y'amavuko. Reka dukomeze kumwifuriza iruhuko ridashira, inshuti n'abavandimwe bakomeza kumufata mu mugongo. Ntabwo biba byoroshye ibintu nk'ibi ngibi, kubura umubyeyi biba bibabaje cyane. Rero abakunzi ba Bushali mwese reka tumwihanganishe mu by'ukuri, kuko abuze mama we umubyara, rwose biba bibabaje cyane. Reka tuvuge ati rest in peace, aruhukire mu mahoro, kandi Imana ijye ifasha Bushali mu muziki we, kuko uyu ni umuraperi washushubikije abatari bake ndetse na n'ubu ugikunzwe cyane, aho afite abafana benshi cyane bamwiyeguriye. Reka dukomeze kumwihanganisha tumubwira ngo akomeze kwihangana, iyi si niko bimera, nta kundi byagenda. Gusa wibuke gukanda subscribe. Turabashimiye cyane mwese aho muherereye mu mpande enye z'isi mudahwema kudukurikira. Aya makuru ababaje rwose twifuje kuyabasangiza kugira ngo namwe muyamenye. Bushali rero nakomeze kwihangana, umubyeyi we aruhukire mu mahoro.